Ujya Ngaho gutwita, bigerageze. ujya gutwita, niyo mpamvu. Ibaze impamvu natwite, nkaba ngufashe mu Nanjye niyo ishati. mpamvu nanze Ibaze n'icyo kugukoraho. kibazo. Ntabwo Ibaze ushaka n'icyo imyanduranyo. kibazo. Ntabwo ushaka Kuko imyanduranyo. iyo uza kuba Njye utari ndayishaka umubyeyi, n'ibyo nkeneye iyo uza n'ibitabaho. kuba utari umubyeyi, mbona nagushwanyaguje. Ngaho se bikore. Bikore se. Ntabwo nabikora. Bikore. Iyo uza kuba utari Temana, wari wanze gufata telefone, uvuze ngo iki? Neza, amafaranga naguhaye ntabwo wari wambwiye ko nibwagura uzahita umpa ikibwana? Ngo warabitanze byose, ariko uranyumvira inyana y'imbwara. Ndashaka ikibwana cy'imbwa wanyemereye, cyangwa ibintu bibe buhite ubibona. Ngo ntabwo bishoboka, ntabwo ibintu uri kuvuga ntabwo biri kumvikana. Nta mafaranga yanjye cyangwa umpe ikibwana cyanjye cy'imbwa wanyemereye, kuko nayaguhaye hari ibindi nari kuyakorera. Uri kubyumva? Uvuze ngo iki? We, nta mafaranga yanjye cyangwa umpereza ikibwana cy'imbwa wanyemereye. Wanyana y'imbwa we, ejo bundi nguha amafaranga twavuganye, ntabwo wavuze ngo iki? Ibyo bintu ntabwo biri kumvikana. Mpereze ayo mafaranga cyangwa umpereze icyo kibwana, ndagishaka vuba vuba. Ko ntabwo ushobora kumpa amafaranga yanjye cyangwa ukamereza ikibwana cy'imbwa twavuga. Ariko ubundi we bite byawe? Hanyuma ngo bimeze bite? Ni byiza? Ni byiza. Ni byiza umfashe gutya se? Nagufata, nagufata. Umukandara wanjye ntiwari uwuciye? Iyo nguciye, iyo uneye inda ukagenda ukiryamira iwawe mu buriri, ukumva ko byakemutse, uba wumva nta kibazo ufite. Cyangwa warasaze? Ngo narasaze njye nsara, cyangwa ni wowe wasaze? Oya. Oya buro, Jewe tubyihorere. naguteye. Narasaze cyangwa ni wowe wasaze? Jewe nyine naguteye. Ahubwo ni wowe wasaze. Ndi kukubaza ngo Usakanterera, jewe ukagenda naguteye. ukiryamira, ukumva ko byakemutse, nta kazaza reka. Jewe ndi kukubaza ngo jewe Oya. naguteye. Ngenda kubaza ngo ushobora gukemura ikibazo cy'ufite, Ushobora wowe kuba ntabwo uri umusazi, ariko ugikemura. None ugiye kuko jewe kumpindura nta nubwo jewe ndi umusazi. kubyumva. Ugiye kumpindura umusazi. Njye ndabona uri umusazi. Ariko abasore b'iki gihe mwaragashize. Umva, ibyo wivugisha byose njye ntabwo ndi kubyumva mu matwi yanjye. Ushobora gukemura ikibazo mfite cyangwa ntugikemura? Ubundi se ni igihe cyemeza ko njye naguteye? Njye wanteye inda, nta n'undi musore twigeze Nayigutereye turyamana uretse hehe? wowe. Nayigutereye hehe? Ngo wayintereye hehe? Nta cameraman wari uhari, ntaki, ariko fata icyo ko wanteye None inda. se nyine Niyo mpamvu urumva nje ariya- kukureba. urumva Erega inda ari iyanjye ndaguhamagara se? kuri telefone untunyitabe, naguhamagara ukankupa, message yo ntukisoma. None nibyo byawe, Ubundi ntabwo se wancika. ko jyewe naguhamagaraga Ntabwo ukanga kumfata, wancika, ubu ngubu twite ntabwo wancika. niwe ushatse ko tuvugana. Ngo iki? Ubu twite niwe ushatse ko tuvugana. Nari narakubuze, ahubwo Imana ikuzanye, Imana ikuzanye irakoze. Nakubwiye ngo ibyo bintu urimo. Nkeneye amafaranga nkakoshereza umwana, nta Genda magambo ubwire umuntu turi waguteye inda. kuvuga. Ngo iki? Ko jye ibyo bintu ntabwo Ni ndi wowe kubyumva. wayinteye, nta wundi wayinteye. Yewe, ntabwo ari njyewe utera inda jyenyine. Urumva tudapfa ubusa Ahubwo muri uyu wowe muhanda. wasanga Tudapfa wataye ubusa, n'umutwe. ngo Wasanga wataye nataye n'umutwe. umutwe rwose, urabona ndwaye mu Kuko mutwe. jye iyo Njyana indera, iyo nda siriho njyana ibara indera. ryanjye. Eh? Iyo ndiriho ibara ryanjye. Umva, inda niyo wayemera utayemera, inda. Ariko ubundi abasore b'iki gihe Ariko mwabayeho. ubundi akasakumira. Ariko ubundi abasore b'iki gihe Akasakumira. kuki mwumva mwakora Ni njye musore jyenyine mwishimisha? utuye ino se? Ngo? Ni njye musore jyenyine utuye Ibaze hano. impamvu nagiye kureba abandi basore nkaza kuri wowe. Nuko abandi Ibaze impamvu. bakwamuruye. Nuko Nk'ubu abandi nta nubwo jewe wabitekerezaho. ninkwamurura se ntuyegeka Oya kuwundi? bro, ntabwo ariko ubundi bite byawe? Shaka umuntu Oya. waguteye inda. Urankoshereza cyangwa Ariko ntabwo unkoshereza? akasakumirora. Oya, mbwira, urakosha cyangwa Njye ntukosha? ntabwo nakoshereza umuntu ntateye. Oya, ntabwo, umva, turumana. Turumana bro, Shaka turumana. umuntu waguteye inda. Ngo? Shaka umuntu Ni wowe, waguteye nta inda. wundi, ni wowe turi kumwe. Nakubajije ngo mbwire ikimenyetso Turi cyerekana ko bangahe inda hano? ari Turi iyanjye. bangahe hano? Turi bangahe? Hano turi babiri. Wishubije, ntugire andi magambo. Hanyuma uje uvuye he? Ngo? Uje uvuye Nari he? ndi kugushakisha, telefone wanze kuyitaba, ndaguhamagara kwa nkupa, nta n'isoni guhamagaza amayinite Nakubajije ngo yanjye. ko naguhamagaraga igihe ntunyitabe. Ese kunere tutankupaga? Ubonye Kunere utwite, tutankupaga? ubonye utwite niho ushatse Oya, ko ntabwo tuvugana. wancika, ntabwo wancika, ntabwo wancika. Umva, mabere ya so, urava Umurimo umuha amafaranga. ntubungara. Oya, turava Nakubwiye umuha amafaranga. shaka umuntu waguteye inda. Ngo? Shaka umuntu waguteye inda. Namubonye, ndajya kumushaka kandi. Hanyuma Namubonye. ninkubwira uwayiguteye, Ngaho muvuge sema. ejo bundi cya gihe uri kumwe na Fideli, Eka ngo mwari muri Fideli, ko mubi. Fideli nawe yaragowe. Zijya marita wari uri Ntabwo kunywa, Fideli wari urimo yaragowe. uzinywera ubuntu. Ngo? Wari urimo uzinywera ubuntu ziriya marita. Wowe wambonye uri he? Wambonye uri ni kimwe bro, umva, ni kimwe Nakubwiye ngo ntabwo ndekura, wancika. shaka umuntu waguteye inda. Yego, nkurekura, ibaza ariko Nimba ari ibaze akamunani ucitse. ushaka Ye, umbwire. umva kagaragara. Umva, turumana. Ntabwo ndekura. Turumana, ntabwo wacika. Saa kamunani uri gushaka. Amabere ya so. Umva, nushaka Shaka unyice. umuntu waguteye. Oya, nushaka unyice. Ariko umurimo uranabona. Umuntu waguteye Ubundi inda, wowe. umuntu wanteye inda ninde atari wowe? Shaka umuntu wa jyewe, abantu mwaryamanye n'injye ubaza cyangwa ni wowe ubaza? Namushatse, ni wowe nafashe. Nakubwiye ngo jyewe ndekura, ushaka umuntu waguteye. Ntabwo nakurekura. Nimba ari akamunani ushaka, umbwire. Urashaka akamunani Ndagashaka. cyangwa urashaka uwaguteye? Ndagashaka. Nyine ko umuntu waguteye. Oya, ni wowe wanteye inda, nta wundi wanteye inda. Ni njye tora inda jyenyine? Umva, ni wowe wanteye inda. Ni jyewe utera inda jyenyine hano muri uyu murenge? Ushobora kuba ari nawe Abasore wenyine. bose mwirigwana. Aba? Abasore mwese mwirigwana ntabwo batera inda. Bangahe? Njye se nababara abantu muryamana njye? Niwababara. Ubundi se nshinzwe None kuki kubamenya? nabaciyeho nkafata wowe? Nuko bose bakwamuruye, wataye umutwe. Banyamuruye. Iyo umuntu yataye Ehe, umutwe ni wowe nshoboye. agenda None afata umva, ibyo nta abonye. kintu twavuga. Noneho ni njyewe Nta kintu nshaka Oya, kindi ni njyewe tuvugana. usuzuguye. Eh? Ni njyewe usuzuguye. Ngo? Ni njyewe usuzuguye, noneho nta Nagusuzuguye cyangwa Ni wansuzuguye? njyewe ni wowe, ni njyewe usuzuguye kubera ko Ni wowe ariko wansuzuguye. uzi ko utangiye gutuma nta n'umutwe? Eh? Uzi ko utangiye Wari gutuma bwabute n'umutwe? se? Wari Urantesha bwabute? umutwe. Urakemura ibibazo mfite? Nubwo akangahe duhuye? Nutabikemura. Nubwo akangahe duhuye? Ngo? Shaka Nta umuntu nubwo waguteye nazibara. inda. Nta nubwo Gira ishobora vuba aho. nazibara, urumva? Noneho ndavuze ngo ndekura. Ntabwo nakurekura. Ndekura, ushaka umuntu Ntabwo waguteye inda vuba nkurekura. vuba. Ntabwo nakurekura. Urumva? Ntabwo nakurekura. Muzajya mugenda mwirirwa mwasamye ku muhanda ngo za mayitoro munywe ejo bundi. Eh, basamye ku muhanda. Wazinywereye ubuntu. Namwe muzajya mugenda murongora, Urumva? murongora, murongora. Urumva? Nibababwira ngo mwateye inda rero mutangire mwigara. Nimba bagenda Naso. barongora Kuki abakobwa undongora bangahe? utambwiye nabi? Urumva? Kuki undongora utambwiye Shaka nabi? umuntu waguteye inda, ndekura vuba Arewe, vuba. ariko ibaze, nakurekuye. Ariko Ntabwo bishoboka. ziko abakobwa Bro. bo nta Bro, n'isoni ntabwo bakigira. bishoboka, ntabwo nakurekura. Ndavuze ngo Ntabwo noneho jyewe ndekura, Ngo? ibintu bitaraba nabi. Uravuze? Urashaka akamunani? Njye ndategetse ngo ntabwo nkurekura. Ndavuze ngo ndekura nanjye. Ntabwo nkurekura. Vuba vuba ahubwo. Ehe. Ziko uri kunyerereza. Ngo ni kugukerereza? Uri kunyerereza. Nanjye ubu se urabona njye Shaka nabuze umuntu waguteye inda vuba vuba. Ngo Urumva? mushake? Ndamushaka kangahe se kandi mufi? Ariko ubundi koko mwaraniyamamaje, uzi ko nta n'isoni ugira? Umva, twaraniyamamaje, niyo mpamvu Ubu waba dutora, utagira mwarangiza isoni gutya mu muhanda Njyewe ngo wazigira urimo? Ziki, Urumva? ziki, Shaka umuntu ziki. waguteye inda Nawe vuba. ntiwazigize uza kundogora nkanswe njyewe. Arewe. Ntabwo ari njyewe jyenyine urongora. Arewe. Abahungu bose Ndaguhamagara ngo nkereye ntibarongora. igikoma, telefone ukayikupa. Hanyuma Ubu si iki kibondo cyawe ni muri telefone yawe ubu nta wundi musore wahamagaye? Ntwite, nta byangombwa akeneye. Icyemeza ko ari uwanjye ni igiki? Nuko ari wowe twaryamanye. Ni jyewe jyenyine? Ni wowe wenyine. Ni jyewe jyenyine twaryamanye? Ni wowe wenyine. None iyo nda warebye usanga hariho ibara ryanjye? Ibara gusa? N'akarangabwami kariho. Jyewe ndekura, urumva? Njye ntabwo nakure Kuko? Ariko ibaze ngo We baranakumbwiye. Eka ubwo ubwo ntabwo N'ubundi nabukora. n'impamvu wamamagara agasina nakwitaba Arewe. ni ukubera abantu benshi mwabaga Ko muri kumwe. nkubonye none uranyizwa n'iki? Ku munsi wahura Ko n'abasore nkubonye 20. 20? None n'igihe ubonye Bashake babe ugomba 40. gutwerera. Bashake babe 40. Nakubwiye ngo yisubize aho uyikuye. Umva. Shyira umuntu wayiguteye. Bashake babe 40. Urumva? Ntuzize ko Shyira kurongora umuntu cyane atari ko waguteye inda. kubyara impanga, ariko ni wowe wanteye inda. Jye umva, nakubwiye ngo iyo Barongoye nda si banga. iyanjye, urumva? Shaka umuntu waguteye inda. Ehe. Wavugana n'abasore 100, njye namenya Ninde? mwararyamanye nande? Munyereke, muzane hano. Si wowe ubazi se? Eh? Abantu utunze muri phone yawe si wowe Do ubazi? ni wowe nzi, Urumva? nta wundi. Nta nubwo Niba jyewe uratwara ubazi kongera no wowe, kuvugana. niba ubazi wowe wazane. Icyumweru kimwe twavuganye nicyo cyaguteye Ariko inda. ngo icyumwe nushaka Urumva? kubara umunsi umwe, bro, nushaka kubara Ureko umunsi umwe. ndekura vuba vuba ibintu Eka, ntabwo Urumva? wancika, umva. Ariko Ntabwo wancika. Iri si ishyanora. Ngwa? Ndekura. Ndi ishyano? Ndekura. N'uyu ntwite ni ishyano. Navuze kuba mpuye nawe hano ngewe niryo shyano, wowe ntabwo uri ishyano. Shaka umuntu waguteye inda Umva, rero. gushaka igisubizo Urumva? ahubwo ureke kwigira Ndashaka nyoni nyinshi. igisubizo jyewe Ndabona wirakashe ndashaka rero. igisubizo cy'inda ntaguteye, ibyo bintu ntabwo Ngo biba. iki? Ahubwo nimba wawutaye ubuze no kumbwira ngo mugire Nabi inama. igicucu, nananirwa Urumva? no kubara guhera kuri rimwe kugeza ku 10. Ubucucu urinda indagiraho. Ngo buki? Ntabwo ari jyewe uza kurindagiriraho. Uraza kubibona Uri ko kubyumva? ndindagire, bro. Uraza Ntabwo ari kubibona jyewe ko urindagiriraho. Umva, uraza kubibona. Ntabwo ari jyewe urindagiriraho. Uraza kubibona. Ahubwo nimba wataye umutwe, shaka ahandi ujya Umva, kuwutera. umva. Jyewe ntabwo ari uko Ubu ni njye mbayeho. Urumva? ni njye Ntabwo ari nawe. jyewe, si uko mbayeho. Ni njye Shaka umuntu nawe. waguteye inda. Ngo nshake? Urumva? Shaka umuntu waguteye inda. Nawe njya gushaka turi Jewe rero ntabwo ari jyewe Nawe uza njya gutera gushaka wowe. turi kumwe. Nimba wataye umutwe, shaka uwutera Uwo nataye cyangwa unawutere mu rugo narawutaye, iwanyu. njye ntabwo Urumva? byakunda. Si mwebwe mwirirwa mujya ibintu by'abandi? Ngo? Si mwebwe mwirirwa mujya ibintu by'abandi? Ahubwo se Babatera ni kimwe amagambo mwirirwa ngo murongora ni jyewe ngo abakobwa b'abandi, mwarangiza babarongora mukabihakana, mwarangiza Nakubwiye mukabihakana. ngo toka. Ariko iyo Urumva? mutereta kuki Nakubwiye muzana ngo akarimi toka. keza ra? Ariko biba bitewe ni Ibibazo ni wowe, ibibazo Ibibazo ni ni wowe. njye se ni njyewe Bikemure hakiri kare, naho ubundi ibyo wivugisha Jewe njye umbereye ntabwo ikibazo, urumva? Ngo Ni wowe umbereye ikibazo. Gikemure. Nakubwiye, shyira umuntu Gikemure. waguteye inda, Gikemure. umubwire ibibazo byawe. Njye ntabwo nkemura ibibazo by'abantu b'indindagira. Oya man, tuve mu mikino nk'iyo uriho. Uranyohereza he? Njyewe ndi mu mikino se cyangwa wewe? Uri kunyohereza? Uri umusazi cyangwa uri igiki? Eh, noneho ndasaze. Njye ndabona uri Ndasaze. nk'umusazi. Ndasaze. Ubanza Uraza uri kubibona. n'umusazi. Uraza kubibona ko ndi umusazi. Nk'Imana yaguhaye indi, uri umusazi. Urabibona ko Byagenze ndi gute? umusazi. Warasaze. Yaba utarasaze ubu ndekure. Ni wowe wasaze agasore nk'imbwa nkawe. Agasore gatera inda nakubwiye bakakigira inyoni nyinshi. Abantu bose mwirigwana, ni njyewe uzi gutera inda Abantu jyenyine. bose? Uzaperereze. Abantu bose? Uzabanza Abantu unanabarire. bose Abo mwirigwana bose. Aba twirigwana? Ubu telefone yawe nyifashe, ni abahungu 100 barimo. Mwavuganaga ibiki? Mwavuganaga ibiki? Ni ibiki? Baraguhaga ujya umira ngo uzajya agenda ngo ngaramye gutya gusa. Ugaramye nyine. Toka. Ahubwo reka Jya kure nkubwire. ibintu bitarabana. Ubundi kubera iki? Shaka Kubera umuntu iki waguteye inda. uza kuntereta? Yaje wigize inyoni nyinshi, akarima ari keza, ariko ndakubwira ngo wantenda, nkabona undushisha uburakari. Ndarinda ngute? Hariyo Nakubwiye, utwite. Dushwana byatewe ni si ukubera abahungu mwabaga muri kumwe. Ndashaka Nza kugusura imyenda bwa mbere, y'umwana, nza nta yindi kugusura mvugano bwa yanjye mbere, nawe. uriya muhungu twahuriye kurembo yaravuye, si we yaravuye kurembo? Wamenya Ntabwo ubona yaravuye. iki atari we yaguteye inda? Ngo? Ahubwo wowe nimba Atari we nagiye nimba uri kureba? Kubera Kuki atari we uriya nagiye muhungu kureba? nabonye akaze, witonde. Ngo Nimba wowe waragiye ntukaze. rero akakwamurura, yarakuze, None wowe ntabwo ari ntukaze. byo ugomba Wowe gutera ntukaze. umutwe, uzanaperereza. Wowe ntukaze. Nakubwiye ngo iwacu ntabwo ari uko tubaye. Iwanyu ntimutera inda. Nakubwiye ngo si Arewe, uko tubaye, umva urumva? Mva, ntabwo wancika. Umurimo urabunga. Ntabwo Ni ukuri wancika, kw'Imana. ntabwo wancika. Nakubwiye ngo njya kuri ibintu bitarabana. Ntabwo nakurekura. Shaka umuntu waguteye inda bibi vuba vuba. cyangwa bibe byiza, Shaka unyice umuntu birangire, waguteye inda. ntabwo nakurekura. Shaka umuntu waguteye inda, Ntabwo nakurekura. ibintu bitarabanana. Bibe nabi. Ni akamunani ushaka? Urashaka Agaki? akamunani? Agaki? Urashaka akamunani? Nta nubwo wumva se basi? Ntabwo menya wasaze. Bayiguteye utumva noneho. Njye ndumva uri gucurangira Niyo mpamvu abahetsi. wabuze Njye ndumva uri n'uwuyegekaho. gucurangira Nakubwiye ngo ntabwo ari igihe ugomba kwegeka hino. Ndekura ibintu bitaraba nabi. Nanjye ndavuze Ntabwo ngo ari yita jyewe wegeka n'iyawe. hino. Nakubwiye ngo nimba ari jyewe duturanye w'umusore, nimba ari jyewe waguteze jyenyine, uyinyegekeho. Ndekura ibintu bitaraba nabi. Yego rwose. Urumva? None wakibajije impamvu nagiye kureba abo ngabo uri kuvuga nkafata wowe. Nakubwiye ngo impamvu ni uko wataye Nanjye umutwe. ndeba umuntu Urumva? uturuka hirya Ahubwo iriya, iyo umenye akaza ubwenge, akakunkiza. iyo umenye Ninde ubwenge, wakunkiza? uba waje ukambaza uko ubigenza, kuko uwaguteye inda arahari. None Ntabwo nabaye ari jyewe igicucu, nabaye uzaperereza. igicucu. Wabaye indindagiye. Noneho wowe Ntabwo ari jyewe utarindagiye, uteraho wowe umutwe. utarindagiye, fata inzira ugende, ncika turebe. Ndekura nyine Ncika ngende. turebe. Ndekura ngende. Ariko ibaze nawe. Ariko se nk'ubu watambutse ukajya kureba umuntu waguteye? Ko? Watambutse ukajya kureba umuntu waguteye? Ndamureba igisanze se, ndamurebe Nyamagabe? Genda Ndamureba he ko turi nakubwiye ngo umuntu waguteye inda jyewe Ko turi ntabwo kumwe, muzi. ndamureba he? Uri kubyumva? Jyewe umuntu waguteye inda arahari, kandi ntabwo ari jyewe. Umuntu wantinda Mu basore mwose, mu basore mwose muziranye, Iyaba hari usanga ari mbanagiye jyewe uzi kumureba. gutera inda se? Umva, Usanga ari jyewe ndashaka utera inda. amafaranga nkakoshereza umwana, bitabaye Abantu bata umutwe biraba gutera. nabi. Nakubwiye ngo wowe wataye Turareba uwataye umutwe, umutwe urumva? uwo ari we, turareba uwataye. Ntabwo ari jyewe uza guteraho umutwe. Shaka ahandi hantu ujya gutera umutwe. Nkahehe. Iyo nda yishyira umuntu Nkahehe se wayiguze. bro, hambwire numva. Dore kandi nk'ubu washaka uri gushaka imyanduranye ngo ejo ngo nakubise ngo umugore utwite. Hano iyo nda njyewe Ngaho, ujya ngaho gutwita, bigerageze. ujya gutwita, niyo mpamvu Ibaze impamvu natwite, nkaba ngufashe mu Nanjye niyo ishati, mpamvu nanze ibaze n'icyo kugukoraho. kibazo, Ntabwo ibaze ushaka n'icyo imyanduranyo. kibazo. Ntabwo ushaka Kuko imyanduranyo. iyo uza kuba utari Njye umubyeyi, ndayishaka urumva? n'ibyo nkeneye Iyo uza n'ibitabaho. kuba utari umubyeyi ngo nanagushwanyaguje. Eh, ngaho se bikore. Bikore se. Ntabwo nabikora. Bikore. Iyo uza kuba utari umubyeyi ngo nkwere, mba nanagushwanyaguje uri hariya. Iryo ni iterabwoba. Nuko nta mbaraga Iryo afite. ni iterabwoba. Haka abakobwa Abahungu mwigize. b'iki gihe rero Ariko nanagushwanyaguza, witonde, bagatera inda koma, abakobwa, ndekura. barangiza bakigira Barabatera inda muri bakigaramira. uzajya wirirwa ujya ibintu by'abandi, Njye urumva? sutwa, njye ntabwo Ngo niwe ndutwa. ngo wiyama ngo Umva, za njyewe. burusheti ngo nziza ngo Njyewe. ibitoki ngo niwe ngo ugomba kubirya. Njyewe None ubonye niba bagute nabiriye, nabiriye genda kuko uyibaze wantoboye. ba Mucoma, urumva? Bande? Wirirwa gutonze kwa Mucoma, amafaranga wajyanaga Noneho ubu ndi wayakuraga he? igicucu. Urumva? Ntabwo ndi Nakubwiye ngo igicucu, bro. urindindagire. Ntabwo ndi igicucu, urumva? Ntabwo ari jye uza kurindagiriraho. Umva, Ndekura amabere ya vuba so vuba. njye nta n'ikintu Ntabwo ari jye uza tuvugana. kurindagiriraho. Wowe, Urumva? turanumana Abantu vuba. waririye inyama bo Turanumana. genda bashyira inda Uri muri yabo. contrôle yabo. Bashyira inda yabo. Uri muri contrôle. No, Bishyuza ukwabo. Nawe umva, ndashaka yuko ikibazo njye Ubwoba nawe ufite dufitanye- nubwo batazongera kuguha inyama. Ikibazo njye nawe dufitanye Ugiye gikemuke. kubaka burusheti, barakwamurura. Ngo? Ngo mbonye indindagire ngo ngenda ngo nkegekanye. Oya, Ndekura vuba. tubiveho. Urumva? Njye ntabwo Ndekura. Njye ntabwo wananciye. Shyira umuntu waguteye inda. Ngo? Shyira umuntu waguteye inda, Ni mushyira wowe inda yiwe. wanteye inda. Urumva? Ubyange Kandi cyangwa ubyemere, ni wowe wanteye inda, kandi uranga kubyemera Ndaguteye ku inda neza, ryari? Naguteye urabyemera inda ku ryari? nabi, urabyemera ku nabi. Nakubwiye ngo nimba wataye umutwe, shaka ahandi hantu utera umutwe. Jewe Ahandi hantu? ntabwo ari uko mbayeho. Muri iyi si nta wundi Utitonde natesha umutwe unanaterere. uretse wowe wanteye inda, Uzabanze nta n'uwundi. uzabanze ubaze. Nta Urumva? n'uwundi natesha umutwe. Nk'aka kumiro ni Sinatesha bwo. umutwe data, sinatesha umutwe mama, ni wowe. Genda ubateshe nimba wabuze umuntu waguteye inda, genda ubateshe umutwe kuko nibo Mama niwe bakubyaye. yandogoye cyangwa data niwe yandogoye? Ni musaza wanjye se? Ni data wacu se? Nanabwirwa Ninde uretse k'abantu wowe? mwiyamamaje. Uretse wowe. Ariko Ariko ubundi nimba wasanga waranatewe umugabo wihakanye n'umusazi. umwana. Uretse ubugoryi n'ubucucu ufite. Nawe Ariko bimenye umugabo wihakanye nawe umwana. bimenye umuntu yakwihakana Ufite nabanze ibikoma ko ari mu uwanjye mutwe se nkamwihakana. Umva, ufite Shyira ibikoma mu umuntu mutwe. nabanze Ahubwo ko shyira umwana ari ubwenge uwanjye ku gihe, nkamwihakana. ucishe make, turebe Nakubwiye ngo uko njye kure ibintu bitaraba nabi. Shyira ubwenge ku gihe. Kuko iyo uza kuba utari umubyeyi, nta nubwo wari kufata ngo wacire Ntabwo n'umunota umwe. nakurekura. Urumva? Ntabwo nakurekura. Ariko shyira umuntu waguteye inda. Ntabwo nakurekura. Nimba wanamubuze, Ni genda urebe wowe ahandi wanteye umushake inda. kuko jyewe nta muntu nari bwatere inda, urumva? Iwanyu nimutera inda. Ubu mu bakobwa Oya, vuga bose ko iwanyu mu bakobwa mudatera bose bari hose niwe nari gutera inda wenyine. Ngwa? Ni wowe mwiza kubarusha se, urumva? Numbwira Hari ko abakobwa beza tuvugana we toka wowe. Abakobwa beza muvugana nabo Urumva? bateye inda. Bafite agakara keza pana Nabo wagira bateye ngo- inda. Urumva? Eh. Uzitonda unanaperereza. None njye ndi mubi. Nateye inda Kuko nabo mwite ndi nabo mubi. ntabwo Kuko naziteye. mwite ndi mubi. Nacyambara akajipo keza, nambara agashati keza. Ariko None ubwo ndi mubi. Ndekura. Ntabwo nakurekura. Nakubwiye ngo hari abakobwa bakuruta mba narateye inda. Nabo nta uzanaperereza. Nibaze bakunyuze se Nzabakwereka. bro, nibaze Niyo bakunyuze mpamvu abo ufatiranye bakobwa. kuko ndi jyenyine. Oya, nibaze Niyo mpamvu ufatiranye. Nta muntu Shyira n'umwe umuntu muri iyi si waguteye inda, wakunyiza. urumva? Ubu iyi saha ni njye nawe, ubu iyi saha, uyu munota Noneho wabuze aho ni njye nawe. wabuze aho uguje kungwa hose. Ngo? Wabuze aho uguje kungwaho. Urabona Shyira ndi umuntu umupfu. waguteye inda. Urabona ndi umupfu. Nimba ushaka uri umupfu. Urabona ndi umupfu. Ntabwo uri umupfu, ariko wabuze igiki. uwugwaho. None ndi igiki. Ntabwo ari igihe uza kugwaho rero. Urumva? Wowe uri marayika murinzi Usibye rwose nawe. nutera inda. Usibye nawe n'abatari wowe ntazo nabateye. N'abatari? Urumva? N'abatari wowe ntazo nabateye. Ni abakobwa Nuko ari wowe b'ubugoryi mwiza wenyine se. bihanganira Urumva? abasore b'indindagire Urumva? nkawe. Nimba wataye umutwe rero, ntabwo ari jye uza guteraho umutwe. N'abatari wowe ntabwo nabateye inda. Nuko uri mwiza kubarusha. Hari Njyewe- abakobwa beza Njye ndi icyamamare, nari nta nubwo gutera. wancika Urumva? mani. Niyo- Njye ndi icyamamare. Ndeka ushaka umuntu waguteye. Ntabwo nakurekura Ariko se, bro. iri si ishyano, none ugiye no kunshiraho n'umukandara. Ucike. Ariko Njye nta mubiri wataye mfite umutwe none. bya burundu ko. Ngo nataye Nimba umutwe? wumva wagwa basi se nkujyane kwa Ahubwo muganga. ushobora kuba ari wowe wawutaye. Shaka umuntu waguteye inda ibintu bitaraba n'abari. Njyane kwa muganga. Hajya ngo nuko Uranjyana kwa muganga se? ngo nuko ngo muri Ni ababyeyi. ikabutura y'umwana, Ubundi jyewe nuko ni nubaha umupira ababyeyi, w'umwana, urumva? ni iki? Uranjyana Nuko kwa njye muganga ntaratera gusema. inda, nubaha abantu batwite. Kuko iyo uza kuba udatwite nabwo ubanesheje umutwe bingana. Ntabwo uratera inda. Ntabwo ndatera inda. None Kuko urabona ntabwo ari wowe umupira. ntabwo ari wowe kurusha ko umuntu waguteye inda. Ntabwo nakurekura. Ariko se nkuba imbere wafatiye, ntabwo uremera kundekura ngo ushake umuntu waguteye Ahubwo se inda. kutibaza impamvu nakurekura? Nuko wataye umutwe. Iyo umuntu yataye umutwe rega ni nkaho nta bwenge aba afite. Ubu utoragure, ni wowe turi kumwe. Nakubwiye ngo shaka umuntu waguteye inda. Ni wowe wanteye inda. Urashaka kunshiraho n'umukandara se? Byari bwabe se ubwo hari icyo wari Ibifungo bwabone? byanjye byose ntubimazeho. Nibishake bishireho. Ku maherere ngewe ntazi. Nibishake Shaka bishireho. umuntu waguteye inda. Ariko Kuko menya wasaza, ahubwo menya warwaye. Shaka umuntu waguteye inda. Ahubwo uri Ntabwo ari kumvugisha amagambo menshi. Ariko ubu mu bahungu bose muziranye mwaryamanye ni njyewe waguteye Ibyo inda. ndi kukubwira. Urumva? Umuntu uryamana n'abahungu 10 ku munsi, ni gute jyewe ari jyewe uje gufata? Ngo? Urumva? Ni jyewe ubanyuza guteraho Ibaze umutwe. nyine impamvu ari wowe naje gufata. Nuko ari njyewe wasuzuguye. Nuko ari wowe Nuko ari wanteye njye inda. wasuzuguye. Nuko ari wowe wanteye. Ahubwo vuga ati ntuzi uwayiguteye. Ngo? Uzabwire papa gushaka umuntu Uzabaze. waguteye. Ntabwo Urumva? ubwo bugoryi sinabukora. Sinumva ngo ni umusaza ngo Ubwo bugoryi ngo azi ntabwo kureba ibintu ngo akamenya aho nabukora. byabereye. Shaka umuntu waguteye inda madamu. Kuko si Ndashaka ibyangombwa nta by'umwana muntu wawe wakunda ntwite. Umwana wande? Wawe. Nakubwiye ngo n'abatari we ntabwo nabateye inda, none ngo umwana wawe. Abatari nkanjye se wari Urumva? kubatera inda nyine? Ibyo bicupuri wari kubitera inda Ibyo uri kunywa. bicupuri nakubwiye ngo bakurenzeho bose. Ngo bandenzeho? Ninde wabonye mu bakobwa uzi twabaga turi kumwe? Wowe bwa mbere dura ntabwo nari ndi kumwe n'abakobwa babiri. Ibyo ntabwo bindeba. Muri bajya wabonye hari n'umwe Ntabwo nshinzwe nta n'umwe kubamenya. muhuje we. Uri mu ntakinize Nakubwiye ma. ngo nimba warabuze umuntu waguteye inda, uzabwire papa wagufashe Uri mu kubireba. ntakinize, Numvise ngo ni yewe. umusaza ngo azi Umva. kureba ngo ibintu ngo byagiye bibera Ibyo ahantu ntabwo hatagaragara. bikureba ariko. Urumva? Ibyo ntabwo Nimba bireba rero kuki utamubwiye ngo akurebe? Ubundi si ibyo ubizanyemo gute? Ibyo bihuriye se n'umwana wawe? Ntabizanamo ntabiza. Papa, Erega imbere ngo watereye umusaza umutwe, urumva? Ashaka abe umusore, ibyo ntabwo bikureba. Nyine nimba uzi ko abikora, uzamubwira akurebere, kuko njye nakubwira ngo ntugume kunteraho umutwe. Oya, njyewe Shaka uwo umuntu duhangana ni waguteye wowe, inda. nta wundi. Ntukire umukandara Ubwo ngo iki? ku bintu ntanazi jyewe. Ugacika. Shaka umuntu waguteye inda ibintu Ugacika. bitaraba nabi. Ugacika. Ubu uragiye uricaye ngo njye ngo kubwo inda Icya mbuza mbere cyo nta bwoba mfite. Ureka ngo ndebe ngo uriya musore ngo Ikindi cya kabiri, nta mutima ndwara. Ninjye wabonye winjiji mu basore bose. Wowe. Ninjye wabonye winjiji. Imwe mbi idafite n'umutwe. Niyo mpamvu uje kunyegeka hino. Ngo iki? Shaka umuntu wagute. Waba uri Nyine, umugabo ufite ubwenge ukihakana umwana. Nawe Atari byibaze ubugoryi ufite. Umuntu yaba azi ubwenge se akihakana? Shaka Nyine ni bwa bugoryi. Kandi ubikigusetse umuntu waguteye inda arigaramiye aho ngaho. Warigaramiye. Ariko genda kuzira amakosa ye. Kuki ntagiye kumufata? Inyama z'abandi wajyaga Kuki ninjye nagiye kumufata? Ninjye ugiye kuzizira se. Ariko bagutumye ngo Nakubwiye ngo ubishirize. uzabaze uzabanze Bagutumye ngo unanaperereze. ubishirize. Bande Jya umenya babigucyuhirize. ibyawe bro, jya umenya ibyawe. Muzajya mugenda Iby'abandi mujya ntabwo ibintu bikureba. Nimumara Oya, iby'abandi ishyura ibyo ntabwo wariye bikureba. jyewe undekure. Ngo iki? Aha urimo Ahubwo ishyura ibyo urimo wakoze, urishyura ibyo ibindi wariye. tubyihorere. Urumva? Ishyura ibyo wakoze, ibindi Nakubwiye ngo ntabwo ari tubyihorere. wowe wenyine, nta nubwo ari njyewe utuye hano wagutera inda. Shaka umuntu wagutera inda kuko abantu bose mwabaga muri Hamagara kumwe. polisi. Ni benshi. Hamagara polisi. Mpamagare polisi ninjye utwite. Noneho ndebe Ninjye utwite. ukunkiza, ndebe ukunkiza. Urumva, shaka umuntu waguteye inda cyangwa jyewe nkwereke. Urumva? Nyereka. Nubwo nagomeje Nyereka. kukuba ibintu Nyereka. byageraho bikanahindura. Nyereka. Nuko nubaha ababyeyi. Oya, ngo Nakubwiye ngo nukubwire. nubwo ntaratera inda, Uranyubanda inyoko. nubaha abantu batwite. Uranyubanda Urumva? Kuko yaza kuba udatwite mba nagushwanyaguje jye nagushiwe nawe. Kaze shwanyaguza bro. Gushwanyaguza utwite. Shwanyaguza. Ntabwo nashwanyaguza inda jye ntazi umuntu wayimuteye. Ariko yaba ari nanjye wanayiguteye ukanafata gutya nanagushwanyaguza kuko nabyagutera neza. Shwanyaguza, shwanyaguza. Nuko atari njye Shwanyaguza nibyo wayiguteye. nshaka. Yaba ari njye wayiguteye nagushwanyaguza nkazana gute uje ukafata gutya naraguteye nagushwanyaguza nkazana Urampa guteye ibyo indi nyine nyuma. ntabwo ubizi. Shaka umuntu waguteye inda ibintu Oya, bitaraba urampa nabi. ibyo nyine cyangwa ntabwo ubizi. Cyangwa nimba ari akamunani ushaka nabwo bivuge. Nako nkabone bro, nta muntu wakuriza muri. Nimba ushaka urashaka akamunani Njye nta nubwo umva, cyangwa nta urashaka nubwo uwaguteye inda. Ngo? Shaka umuntu waguteye inda Ndamushaka umutire ese inda ko mufite? yiwe. Ndamushaka ko mufite. Uramufite. Ndamufite. Mu basore bose ubonye ari ati uriya ni we njiji reka Ni mwegeke wowe, hinda. nta wundi, Ni njyewe wo uri uwa kwegekwa mbere, hinda. uri uwa mbere ukanikurikira. Ni njyewe wo kwegekwa hinda. Wowe. Ni njyewe wo kwegekwa hinda. Oya, noneho turareba. Bazajya batera inda noneho jya bari jye urera. Oya, turareba. Kubera uko ko biza ndi kurangira injiji, bisa. kubera ko ndi injiji. Shaka umuntu waguteye inda vuba vuba. Injiji zitera inda. Imbere wahereye. Injiji itera inda. Injiji itera inda. Nyine byibaze nawe. Shaka nyine umuntu utari injiji waguteye inda. Ntuvuze ko ari njye njiji wabonye. Nta wundi, ni wowe. Nakubwiye ngo ndekure ushake umuntu waguteye inda. Ntabwo nkurekura. Nimba ushaka ko biba bibi nabyo urabibona. Biba. Imbere Byaba wampereye bibi, utangiye byaba no gutuma byiza, mvugira. byose ndabyiteze. Shaka umuntu Ninjye waguteye inda. nawe, Urumva? ninjye nawe uyu munsi. Nimba ari Nta muntu akamunani ushaka wakunyiza. nakubwiye ngo Nta muntu wakunyiza. Nimba wabuze uwugwaho ntabwo ari jye uza kugwaho. Shaka umuntu waguteye inda ibintu Urabona ndi bitarahinduka. umupfu. Ariko se mada wandekuye ukajya gushaka umuntu waguteye inda. Ko abantu bagenda bahura n'ibibazo byinshi. Nabo Nk'ubu uri naba kunziza igicucu icyo narekura umugabo namufashe. Urekura umugabo ni njye mugabo jyenyine cyangwa Kuki ni ari njye wowe musore nafashe? jyenyine. Kuki ari wowe nafashe? Abandi nimba wataye Ariko umutwe. se Ntago ariko uwo wantera mugabo ngo Nakubwiye ngo ucike. ndekure ujye gushaka umuntu waguteye inda. Ntago wantera ngo Ndekure ushake ucike. umuntu waguteye inda. Imbere wampereye. Umva, ntago wancika. Nagushwanyaguza nubwo utwite. Ngaho se Urumva? nshwanyaguza. Yewe n'ubundi Shwanyaguza se ndekura we. vuba vuba. Are we. Shaka umuntu waguteye Ariko ibyo wigize Urumva? n'ibiki ubundi? Ibyo wigize Ni njye ni- musore jyenyine. Abasore bose mwabaga muri kumwe. Ni njye ubonye uza gufata. Hano ntabwo turi Genda muri risike yo nimba kuba ndondorera, nimba nta nubwo wanafata, genda binakureba. usarire ku bana. Ntabwo bikureba ibyo ngibyo. Ndekura vuba. Ntabwo Ndekura nkurekura. ushaka umuntu waguteye inda. Ntabwo nkurekura. Nimba ari nakubwiye kandi urabona akamunani. Ndekura vuba. Ngaho se bigerageze. Ndekura. Nkoraho, nkoraho, nkoraho. Ariko ntushaka kuntera Nkoraho. ntushaka kuntera umwaku. Eh, njye ntera umwaku. Iyo shyira umuntu waguteye inda. Abiwanyu nibo Utantera batera umwaku. umwaku. Abiwanyu nibo batera umwaku. Uzaperereze. Mabere ya sutata. Shaka umuntu waguteye inda. Umva, abiwanyu nibo batera umwaku. Nakubwiye ngo nimba wanasa cyangwa unywa n'inzoga se. Kandi wasanga unywa n'inzoga utwite. Ibyo ntabwo bikureba. Urumva? Jya umenya ibyawe. Ubundi se wabaraze nko uri umukobwa ukajya Ntabwo kuzinywa bikureba utwite. ibyo ngibyo. Nakubwiye ngo nimba wanasaze shaka aho ujya gusarira jyewe Ntabwo undekure, urumva? nakurekura, ni wowe uyu munsi ni njye nawe. Ndekura. Ndekura Umunsi ni njye madamu. nawe. Shaka umuntu waguteye. Muntu uri bukunyize, Ntabwo ari jyewe nta utera muntu uri inda bukunyize. jyenyine. Ntabwo ari Ntabwo ari jyewe wowe. utera inda jyenyine. Shaka umusore waguteye inda. Nanjye Kuko ntabwo abasore ndi muziranye ni ikiburabwenge. benshi, urumva? Urumva. Wabubuze kera ujya gutwara inda. Njya gutwara Kuki inda. wayitwaye utarashaka? Impamvu Wabuze nayitwaye ubwenge ni uko kera. Ntabwo ari jyewe wayinteye. wenda Iyo inda utayintera se nzajya nari zegeka kuyitwara. hino. Iyo utayintera nari Ninjye kuyitwara. ujya ikimenyetso ni iki? Urumva? Uzi Kuko ko wabuze twese byerekana ko ari jyewe ubwenge. Uzi ko wabuze naguteye ubwenge. inda. Ndekura ushaka umuntu waguteye inda. Ni wowe wanteye Ntabwo ari inda. njye utera inda jyenyine. Ni wowe wanteye Nushaka uzanabaza no mu isibo yacu. Uzabaze he? Uzabaze Wa mu isibo mw'isibo, yacu. nzabaze mudugudu se. Uzabaze Undongora yari ahari. Urumva? Undongora yari ahari. Nakurongoye habona nde? Kandi ibyo nakubajije. Hanyuma Impamvu ntawe wabonaga nyine, niyo mpamvu ntawe abasore wakunyiza. mwirigwana ntabwo bazi Impamvu kurongora. ntawe wabonaga, niyo mpamvu ntawe Abasore wakunyiza. mwirigwana ntabwo bazi kurongora. Ngo abaki? Abasore mwirigwana. Birirwa bakugurira inyama. Ibyo ntabwo bazi bikureba. Ntabwo ari njyewe uza Jya umenya gutera aho ibyawe, umutwe. ibyo ntabwo bikureba. Nakubwiye ngo ndekura ibintu Ntabwo bitarabana. umva, ntabwo nkurekura. Ndekura. Ntabwo nkurekura. Iri si ishyanora, wandekuye ibintu bitarabana. Ntabwo nkurekura, bibe Kandi nabi. urashaka akamunana, ariko Ntabwo urakabona. nkurekura. Shaka umuntu waguteye inda. Nimba wataye umutwe, ubivuge hakiri kare. Ubu se ntega moto kugira ngo njye kumureba kandi Yewe, byo ntabwo bindeba uko wabigenza kose. Bitakureba. Watega moto, Ngiye kugenda wagendera niba ku rutaro, bitakureba. jyewe byo Ngaho ntabwo bindeba. ngaho genda niba bitakureba. Ndekura ngende. Ndakurekura. Ndagenda ufashe se? Naba ndi Kandi igicucu. nk'ubu ngukubise hasi, abantu batangira ngo ngengira nabi. Ngaho se bigerageze. Mbigerageze? Bigerageze. Si wa mwaka usa mvuga ushaka kuntera? Nimba Ubahiriza bakuntumye nyine ubivuge. amasezerano twagiranye. Ndayubahiriza se? Ukoshereze Shaka umwana. umuntu wubahiriza amasezerano mwagira. Oya, njye ntabwo Urumva? Ntabwo ari jyewe uza guhimbiraho ndekura. Wowe. Ndekura, ushaka umuntu. Nshake? Shaka umuntu Wakangaye waguteye se inda. kandi Niko nagufashe? mvuye. Wakangaye Mbere kandi nakubwiriye, nagufashe? ntabwo wabyumvise. Ntabwo ndi Shaka kubyumva. umuntu wundi atari njye waguteye inda we. Ngo iki? Ndekura, urumva? Ntabwo ngurekura. Kandi ngerana kukubita agenda. Ngaho se bigerageze. Utanera umwaka, utanera umwaka, madamu. Bigerageze. Utanera umwaka. Bigerageze. Dore umwaka w'abagore nawe umaze ndekura. Ngo iki? Ndekura, umwaka w'abagore ndawuzi di. Urumva? Eh. Nakubwiye ngo njye nta nda naguteye. Nta nda Shaka wanteye. umuntu waguteye inda. Ni wowe wanteye inda. Ni njyewe utari inda jyenyine? Aho wagira ngo mbivuge Ndekura. kubera uri mu bundi. Uko Ubundi nta wabivuga matwi ufite. kose, shaka umuntu Ubundi nta waguteye matwi inda. ufite. Nimba utumva, Ngaho reba umwanya Jewe wose nakubwiye maze ngo ndekura. ndi kuvugira Atari uguta ubundi ndi umutwe. gucurangira abahereza. Atari uguta umutwe. Ndi gucurangira abahereza. Nakubwiye ngo njye nta nda naguteye. Uko wabivuga kose rero, ntabwo njye naguteye inda. Urumva? Nushake wimanyure, wikubite hasi, nta nda naguteye. Shaka umuntu Nanjye waguteye. ndareba ububasha ufite Urumva? bwo kuncika utampaye ibyo nkeneye. Nakubwiye ngo ibyo wakora byose, urumva, Ehe. nushaka ukubita umutwe hasi, njye nta nda naguteye. Nkukubita hasi ko ngufashe se? Shaka umuntu Nkukubita hasi waguteye ndwana inda, n'iki? urumva? Ni Shaka njye umuntu nawe, waguteye ni inda, njye wa nawe, nta mukobwa. wa gatatu uri Shaka buze. umuntu waguteye Nawe uri inda. buze ngo akunkize, icyo ni icya mbere. Ariko umurimo urabumva. Ikindi cya kabiri, Uragiye uricara. Urava aho Muzajya mwirirwa mwasamye ku musozi Basamye. ngo muzajya mugenda murebe ngo abantu ba fake ngo mubegekeye. Ntabwo ari uko baye uzana Mwe feke. namwe muzajya mugenda Ndekura, murongora, ushaka murongora, murongora. Birirwa barongora. Kuki utavuze ko ari njye wirirwa Ni wo mwuga urongora? mwafashe. Birirwa barongora nyine abo mwirirwa. Umva, warongoye benshi, ntabwo wancika. Nakubwiye ngo nimba ari Warongoye umwaku, benshi, ntabwo ntabwo utanera umwaku. wancika. Ndekura, utanera Umva, umwaku. ntabwo nakurekura. Ndekura, utanera umwaku. Ntabwo nkurekura. Ariko se madamu, wandekuye ndekura nimba nta mwaku ushaka kuntera. Ntabwo Dore nkurekura. umwaku w'abagore kandi barabizi. Ntabwo nkurekura. Imbere wampereye ikintu ushakaho ni iki? Ntabwo nkurekura. Ndekura, ushaka. Kibaze nawe. Ariko se ntabwo uramira gushaka umuntu waguteye? Umuntu Ubu ni wanteye. njyewe muntu ubonye uza gusariraho ngo nimba Ariko ubundi washakira ahandi uza gusa. wagira ngo Urumva? twahuye wananyweye. Shaka, inde wanywa? Nakubwiye ngo Wowe? nimba wanyweye utwite, ahubwo urimo urani yo urimo urihohotera. Ndewe ndi hohotera? Shaka umuntu waguteye inda, iby'inzoga bivemo. Nahohotewe igihe Urumva? undongora ukaba uriho wigize Guhohotera se, nakubwiye ngo abo mwirirwana ntabwo bazi kurongora. Abo twirirwana? Aba ari abasore mwirirwana bose ntabwo bazi Nabatiyo kurongora. ntababona. Kubera ko Uribwira ko ndi impuhwe? ntibaguteye Uribwira utwatsi. ko ndi impuhwe? Baguteye utwatsi rero ngo ni njyewe ubonye uza kwegekayo. Ndekura ibintu bitaraba nabi. Ni njye nawe. Nakubwiye ngo ndekura ibintu bitaraba Ni njye nabi. nawe. Inde nande? Ni njye Inde nande? nawe. Shaka umuntu waguteye, kuba abasore mwirirwana ni benshi. Reka, reka, ntabwo Ubu wancika. ubonye wayobewe umuntu Ibyo uri kwivugisha cyangwa nabo bose gusa. wagiye ubageraho ugenda Uri ubabwira baguteye gucurangira utwatsi. abahetsi. Eh? Ibyo uri kwivugisha, uri gucurangira abahetsi. Rero nimba wabuze umuntu waguteye inda, inda ye Namubonye. uyijyane Ntabwo mu rugo namubuze. iwanyu, urumva? Ntabwo Nimba namubuze. wataye umutwe, wawutaye kera wemera bakagutera. Njye ntabwo nawutaye. Muzajya mwirirwa. Ni wowe wawutaye. Ndekura, toka, urumva? Ntabwo Shaka umuntu waguteye inda. Ntabwo nkurekura. Nimba wataye umutwe, ntabwo ari njye uza kuwutera. Ntabwo nkurekura. Urandekura. Ntabwo nkurekura. Urandekura nimba ari akamunani ushaka. Ntabwo nkurekura. Iyi si ishyanora. Ntabwo uramera kujya gushaka umuntu waguteye. Ntabwo njya Ubu ni kumushaka. njyewe mu basore Ndamufite bose mu maboko muziranye, yanjye. urumva? Ni jyewe ubonye uza kwegeka inda. Nta wundi, Shaka ni umuntu wowe. waguteye inda. Nta wundi, ni wowe. Nimba wamubuze, uyijyane iwanyu. Ngo? None se Uvuze uzayijya ngo- nimba wamubuze, uyijyane iwanyu. Nkaba ndi ikigoryi? Waba uri ikigoryi. Nkaba ndi ikigoryi? Wabaye Uncitse. ikigoryi. Uncitse, nkaba ndi Wabaye ikigoryi. ikigoryi bayigutera mbere ukemera. Are we, nari N'ubu utari kubona ikigoryi. nari kubona Ubu abandi ububi bwawe. bakobwa baratwite, Nari kubona wowe ububi bwawe. ntutwite. None ni njyewe uza kwegeka inda? Ni wowe, nta Noneho wundi. ni njyewe utera inda, abakobwa bose bazajya baza bazinyegekeho kuko ari njye musore w'injiji. Niba warigize indaya nyine Nigize bazazikwegeka. indaya nande? Niba warigize indaya bazazikwegeka. Hanyuma kuki abandi twavuganye ntazibateye? Abandi? Kuki ntazibateye? Babaye ibicucu, barakureka. Noneho wowe rero ubonye uzi ubwenge. Umva njyewe. Nakubwiye ngo ndekura ibintu bitarabana. Nagufashe, ntabwo wancika. Shaka umuntu waguteye inda. Shaka umuntu waguteye inda, ibintu bitarabana. Ko mufite se, ndajya Kandi kumushaka? nk'ubu nanagushwanyaguza agiye n'ubundi Ngaho se nkagendera bikore, rimwe. Urumva? bikore. Mbikore? Bikore. Ndekura. Ntabwo Ndekura. nkurekura. Akira umusore waguteye. Ntabwo nkurekura. Ntabwo bazajya batera nagira ngo ni Ntabwo njye nkurekura. Ndekura. Ntabwo nkurekura. Ntabwo njyewe bazajya bagutera nagira ngo ni njye ngura ibikoresho Urabigura byawe. nayo wigira. Ndekura. Nayo wigira. Ndekura ibintu bitaraba Ntabwo nabi. nkurekura. Ndekura ibintu bitaraba nabi. Ntabwo Shaka umuntu nkurekura. waguteye. Ntabwo nkurekura. Nakubwiye, ntabwo ari njyewe musore utera inda jyenyine. Shaka umuntu waguteye Ese inda. uri musore Nimba nyabaki wataye uhakana umutwe. umwana ra? Uri musore nyabaki uhakana Ndi umwana. musore nyabaki. Yenda kureba Nuko jyewe nkabona nta nda uri n'icyo naguteye. ntazi ubundi. Ntabwo ari we mukobwa wenyine, urumva abakobwa Ubundi ubundi se ko iyo wivugisha ntabwo wirebye, ubaye ubona urumva? uri iki? Chéri wanjye ntabwo umuzi, kuki nayimuteye? Aragashirira amenyo. Ni wowe rero nari Umenya kuza n'iki se? nimba Njyewe urabona shaka njyewe nshinzwe kumumenya. Umva, nimba wataye umutwe, genda uwutere mu rugo iwanyu. Genda umuzana kunkiza. Inde nzana? Ako kanyigwa ngo chéri wawe. Kuki ntagate ubonye ugasumba rero? N'agasumba. Nta naho muhuriye Yari bwagufate mu ijosi. Nta naho Yari muhuriye. bwagufate mu ijosi, ariko njye Nimba njye uri nawe. ingare, ntabwo ari jye uza Ngo gushinga. ni iki? Uri ingare. Warongoye ingare ureba he? Narongoye. Warongoye Abasore bose ingare ureba he, ko ari bwo Ese bworyi njye bwawe? nakubajije. Iyo urongora Abasore bose abatari ingare. Abasore bose mwirwana ntabwo Iyo urongora barongora. abatari ingare. Abasore bose mwirwana Ntibari ntabwo bahari. bazi kurongora. Aba Ntabwo bazi kurongora abasore mwirwana. None se uragira ngo ubigishe? Ndekura ibintu bitaraba nabi. Ntabwo nkurekura. Shaka umuntu waguteye, urumva? Shaka umuntu waguteye inda ibintu bitaraba nabi. Ntabwo nakurekura. Shaka umuntu waguteye inda. Ni wowe wanteye inda. Ndekura. Ntabwo nkurekura. Ndekura cyangwa Ntabwo nimba nkurekura. waramubuze, uzayishyire n'iwanyu. Ntabwo nkurekura. Nibo bazagufasha kurera umwana. Njye ntabwo bajya batera inda ngo ninjye njya kurera abana nabyo. Umva, urabara se kumureba? Yaba ndi uwutera inda, abakobwa twakundanye mbere yawe barenga 30 mba narabuzemo n'umwe nateye. 30 bose barangora erega. Wigize Urumva? Wigize ikintu. Abasore mwirirwana, genda urebemo uwaguteye, Uzi ko kuko njye ntabwo ari jye uteraho umutwe. Ngo kuki? Nimba wataye umutwe, genda uwutere mu rugo Ahubwo wowe iwanyu. niba wawutaye ukumva n'ubwonko bwawe butagikora Ahubwo neza, papa wawe busubize ku gihe. yararumbije pe. Busubize Papa ku wawe gihe. yararumbije, urumva? Ngo? Imbere wantesheje umutwe, ntabwo uremera kujya Si ubwo gushaka wowe umuntu niwe waguteye. utararumbije. Urumva? Uwawe niwe Ndekura utararumbije. ibintu bitaraba nawe ushaka umuntu waguteye. Ntabwo nkurekura, bro. Ndekura. Ntabwo Shaka nkurekura. umuntu waguteye inda we. Umva, ntabwo Ntakukura amenyo. nkurekura. Urumva? Ntabwo Ubwo urashaka kuntera umwaku ngo ni uko utwite. Ntabwo nkurekura. Shaka umuntu waguteye inda. Ntawe njya. Ujya gushaka umuntu waguteye inda ibintu Ntabwo bitara nkurekura. Ndekura, ujya gushaka umuntu waguteye.